Genocide kuva kwa hiyo ilitufu ya politiki kujala kubayi hakana. Dole exploitation politique au négationnisme, question liée au génocide et au massacre entre le Rwandais de 90 à 98. Ngiyo insanganyamatsiko y'ikiganiro mbwirwaruhame cyabereye Bruxelles mu Bubiligi kuri wa gatandatu tariki ya 26 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka wa 2019. Wowe wifuza kubona ibiganiro bya radio televizio ikondera libre ikondera ryigenga ihutire kwiyandikisha uje kuri YouTube ikondera libre ukanda handitse ngo sabone maze uje ushobora kudukurikira umunsi ku wundi n'isaha ku yindi burya ngo inkuru mbarirano iratuba ni wowe uzamenya ni wowe uzasobanukirwa niba kandi ukunze ibyo dukora ukaba wifuza kudushyigikira ngaka kebo washyiramo ni BE 89 06 8 0 7 1 5 7 8 5 reka nsubiremo ni BE 89 06 8 0 7 1 5 7 8 5 tubaye tubashimiye anyese rero reka tugaruke ku cyatuzindiye none ku kiganiro mbwirwa ruhame kitwa genocide kuva kubayigira iturufu kugera kubayihakana mukaba muri kumwe na Vestine Mugwaneza na Anyese Mukarugomwa. Vestine urakoze nibyo koko hano turi Bruxelles ni kuwa gatandatu tariki ya 26 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2019 ni ku butumire bw'ishyirahamwe ry'abantu biyemeje gukomeza amatwara n'ibitekerezo byaranze nyakwigendera Seth Sendashonga mu birebana no guharanira uburenganzira busesuye bw'umunyarwanda Institut Seth Sendashonga pour la citoyenneté démocratique ICID mu magambo ahinnye mu rurimi rw'Igifaransa. Abantu benshi bitabiriye ikiganiro mbwirwaruhame insanganyamatsiko mu rurimi rw'Igifaransa ari narwo rwakoreshejwe ni de l'exploitation politique au négationnisme question liée au génocide et au massacre entre le Rwandais de 90 à 98. Tugenekereje mu Kinyarwanda twagira tuti ibibazo binyuranye birebana na genocide kuva kubayigira iturufu rya politiki kugera kubayihakana Vestina. Nibyo Anyesi ni ku isaha ya 8:48 abitabiriye iki kiganiro barimo na Madamu Siria Kasendashonga bahawe ikaze na Bwana Nkuriyingoma Jean Baptiste wari uyoboye iki kiganiro. Gushyira iki kiganiro muri iyi minsi yegereye umunsi wibukaho ayo mahano yakajije umurego kuva umukuru w'igihugu Juvenal Habyarimana nabo bari kumwe bicwa ku ya gatandatu mata mu mwaka w'1994 bisobanuye iki? Ni ikibazo twabajije Bwana Nkuriyingoma Jean Baptiste. Bwana Nkuriyingoma Yohani Batisita inama cyangwa se ikiganiro mbwirwaruhame mwakoresheje mwagikoresheje muri iki gihe abantu bitegura kwizihiza cyangwa se kwibuka imyaka 25 amahano y'ubwicanyi yabaye mu gihugu cyacu kuki mwahisemo gukoresha iyi nama ikiganiro mbwirwaruhame kuri genocide no ku bundi bwicanyi muri iki gihe nyine abantu barimo kwibuka ibyabaye mu 94. Bakoze ku ijambo twahisemo no gukora ikiganiro muri iki gihe nyine kubera ko tugiye kubyibuka kugira ngo tubone umwanya wo kuganira ku byabaye ko kwibuka ntabwo ari ugutegereza iyo tariki gusa ngo abantu bajye ku nzibutso hagomba no kuganira ku byabaye abantu bakavuga bati ariko ko hashize imyaka 25 yose biriya bintu byatubayeho bikomoka hehe ese byagenze bite ese ko byavuzwe n'abantu banyuranye babivuga kimwe ese ko tubona uko bivugwa na Leta y'u Rwanda bisa n'ibinyuranye n'uko abandi benshi babivuga byaba biterwa n'iki mbese ibindi byabaye
biturutse ku ngaruka z'ayo mahano ubungubu bimeze bite nyuma y'imyaka 25. Mbega ibyo byose ni ibibazo twumvaga twaganiraho, ndetse tukanareba n'ikibazo gikomeye kijya kivugwa cy'uko iyo bamwe bavuga bati habaye amahano ya naya, abandi bahakana ko nta byabaye, ndetse ugasanga hari abavuga ko amahano yabaye ndetse bikaba ari nk'iturufu bakoresha mu buryo bwa politiki. Ubwo rero ikiganiro twanakise gutyo, twavuze tuti amahano yabaye mu Rwanda, tugiye kuganira ku mahano yabaye mu Rwanda uhereye ku bayafata nk'iturufu ya politiki kugera kuba yahakana. Ubwo nyine ni ukuvuga uciye no ku byo bita gupfobya cyangwa ku byo bita ingengabitekerezo ya jenoside. Mbega ibibazo byose bifitanye isano n'ayo mahano. Murakoze. Yewe, urakoze kubitubwira. Kuki se nkuri ingoma mwashyizeho ari amatariki mwihaye kiriya gihe kuva muri 90 kugeza muri 98 ni ukubera iki? Nuko iyo usesenguye neza usanga ibyabaye mu Rwanda muri 94 ari ingaruka z'intambara yatangiye muri 90. Twagejeje rero muri umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 98 kuko nabwo tubona aribwo dusa naho twavuga ko intambara yarangiye. Ubundi intambara nyirizina yasaga n'iyarangiye muri 94 ukwezi kwa 7, ariko nk'uko mubizi icyo gihe abanyarwanda benshi barahunze. U Rwanda rwari rutuwe n'abaturage 1,000,000, ariko muri bo 1,000,000 zose zarahunze. Bamwe bahungira muri Tanzania, abandi bahungira muri Congo, ubwo hari n'abandi bahungiye henshi ahandi henshi, ariko ah'ingenzi ni aho ngaho Tanzania na Congo. 1996 abahungiye muri Tanzania barabaciye ku ngufu, naho abahungiye muri Congo bo bagize insanganya cyane kurushaho kuko bagabweho ibitero. Bagabweho ibitero byo kubacyura ku ngufu, ibitero byavuyemo intambara ndende yagiye no gukuraho Perezida Mobutu wayoboraga icyo gihugu cya Congo. Noneho ndetse nyuma barakomeza haza kuba haje kuba indi ntambara kuko babandi donga abanyarwanda ubwo bagiye bashyiraho ubutegetsi muri Congo, ariko bashaka no kugumayo kugira ngo basa n'abategeka Congo babone ukuntu bakuramo ndetse bayikuramo ibintu by'imitungo n'iki kugira ngo base naho bishyura ibyo batanze barwana muri Congo cyangwa mbese bakubere ubukire. Guhabaye intambara ya twavuga yageze muri 98, niyo mpamvu twebwe tubara ko ibintu byo gucyura impunzi no kusanga aho ziri bakazikorera biriya twavuze umuntu yavuga ko byarangiye muri 98. Niyo mpamvu rero ubwo twafashe intambara itangiye muri 99 tukagarukira muri 98. Ubwo ni uburyo bwo gutekereza umuntu ashobora no gufata andi matariki. Impamvu njyewe twashyizemo ayo matariki nizo ngizo nkubwiye. Nk'uko byari byateguwe, abari bateguriwe gutanga ibiganiro babimburiwe na Bwana Biruka Innocente,
wavuze ibyo yari yateguye ndetse aza no kuvuga ibyo yari byateguwe na Professor Philip Legends utarashoboye kuza kuri uwo munsi kubera ko ngo yari yapfushije umuvandimwe we. Ukuri kuvugwa na leta guhuye n'ukuri ku mahano yagwiriye u Rwanda. L'écart entre le récit officiel et l'histoire du drame rwandais entre 1990 et 1998. Bwana Biruka Innocent yavuze ko ayo mahano y'ubwicanyi afite inkomoko ku ntambara y'ukwakira mu mwaka w'1990. Bivugwa ko yari igamije ibintu bitatu: kurangiza ikibazo cy'impunzi, gutabara abatutsi b'imbere mu gihugu no kuzana demokarasi mu Rwanda. Bwana Biruka Innocent yagaragaje ko izo mpamvu zari urwitwazo kuko ngo iyo urebye ibigaragara nuko nko ku kibazo cy'impunzi uretse ko n'abari impunzi icyo gihe bose batatashye, abatashye bakongera bagahunga, abanyarwanda benshi bakaba barataye ibyabo guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mwaka w'1990 kugeza amagingo ya bagihunga. Byongeye kandi Biruka yagaragaje ko intambara yateye hamaze iminsi hemejwe uburyo impunzi zigomba gutaha, bityo agashimangira ko iyo atari impamvu ari urwitwazo. Ku mpamvu yo gutabara abatutsi yagaragaje ko mu by'ukuri abatutsi batahigwaga, ko nyamara ubu barimo kugenda bahohoterwa, bicwa, bafungwa kandi ko ingero zimaze kuba nyinshi. Naho kuzana demokarasi byo avuga ko gutsikamira abaturage biri mu Rwanda byafashe intera yo hejuru kurenza ibindi bihe. Havugwa ko FPR imaze gufata ubutegetsi hari abantu 300,000 bishwe muri icyo gihe. Ngo FPR yatumiraga abaturage mu nama, uwagiye muri iyo nama wese ngo yahise yitaba Imana. Uyu Biruka avuga n'abariya biciwe mu nkambi ikibeho mu Rwanda imbere rwagati ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1995. Umwanzuro we ukaba ari uko ngo hari itandukanyirizo hagati y'ibyanditswe na leta n'ibyabaye koko. Vestina rero Bwana Biruka Innocent yakomeje asobanura amwe mu magambo akoreshwa mu bijyanye n'ubwo bwicanyi bwabaye hagati y'abanyarwanda: négationnisme, divisionnisme, minimisation, idéologie génocidaire, double génocide na révisionnisme. Agira ati ibikorwa bijyanye n'ayo magambo bifatwa nk'ibyaha kuko ngo biba bigamije guhakana, gupfobya no gukomeza kubiba urwango rw'ubwoko ubu n'ubu. Nyamara ngo revisionisme yo ubundi ngo ni ibintu bikorwa n'abanyamateka bakomeza gucukumbura ikiba cyarateye ubwo bwicanyi ndengakamere bwitwa genocide. Iki kiganiro cyagiyeho impaka nyinshi zijyanye cyane cyane na ziriya mpamvu FPR itanga ngo zayiteye kugaba intambara ku Banyarwanda. Intambara yazanye genocide no gukomeza kwangaza Abanyarwanda b'ubwoko bwose. Yesi rero reka dukomeze tubwira abumva ikondera libre, ikondera ryigenga, ibyavuzwe n'umutumirwa Bwana Twagiramungu Faustin wahawe umwanya wo kuvuga ku nyito zagiye zihabwa ubwicanyi ndengakamere bwabaye mu Rwanda. Yavuze ukuntu bwabanje kwitwa itsembatsemba n'itsembabwoko, ubu ubwo bwicanyi bukaba busigaye bwitwa genocide yakorewe Abatutsi. Bwana Twagiramungu Faustin yaturutse ku muzi ikibazo cya genocide, aho avuga ko genocide ya mbere mu Rwanda yakorewe Abahutu igihe Abatutsi bishe umwami Mashira ya Nkuba ya Sabugabo, umwami w'Ababanda. Bamwiciye i Nyanza aho yategekeraga. Umuryango we wose uratsembwatsembwa, dore ko ngo bamwicanye n'abana be bose b'abahungu. Ubwo bwicanyi bugera ku Bahutu bose yayoboraga mu gihugu cyitwaga Nduga. Muri iki gihe Nduga ya Mashira igizwe n'igice kinini cyo mu ntara y'Amajyepfo kigizwe na Muhanga, Kamonyi, Ruhango na tumwe mu duce twa Huye na Nyanza. Agasozi kamwitiriwe aka Mashira kagumanye izina ryako. Umwami Mashira ngo azwiho kuba yarangaga intambara, ikindi kandi ngo yari afite umukobwa mwiza cyane, bwiza bwa Mashira bongeragaho ngo budashirirora n'irongorwa. Bishaka kuvuga ko ngo yari afite ubwiza buhebuje. Mashira kandi ngo niwe mwami wa nyuma w'umuhutu wabayeho. Mashira yishwe n'umwami Mibambwe wa mbere Sekarongoro Mutabazi. Bwana Twagiramungu Faustin yakomeje avuga ko no mu mwaka w'1963 inyenzi zari zizwa hanini n'Abatutsi bishe abaturage benshi mu karere ka Bugesera, ariko ibyo byose bikaba bitanditswe ku buryo bugaragara. Naho ku birebana na genocide yo 1994 yakomeje kwitwa itsembatsemba n'itsembabwoko
bwo kugeza mu mwaka wa 2018 aho ubu havugwa nyine genocide yakorewe abatutsi. Bwana Twagiramungu akavuga ko uwateje ubwo bwicanyi ndetse adatinya kuvuga izina ariwe Perezida Paul Kagame ngo yagombye kubiryozwa. Umwanya waje guhabwa ambasaderi Yohani Swinen avuga ku ruhare rw'amahanga mu mahano yabaye mu Rwanda arimo genocide. Uyu bwana Yohani Swinen w'Umubiligi akaba yari ambasaderi uhagarariye igihugu cy'Ububiligi mu Rwanda, aho yageze mu kwezi kwa munani ku mwaka w'1990 akaza kuhava mu kwezi kwa kane ku mwaka w'1994. Ubu akaba ari umwarimu mu ishuri rikuru rya Anvers ni Bruxelles mu Bubiligi. Ubu kandi ngo akunze gutanga ibiganiro ku byerekeranye n'akarere k'ibiyaga bigari u Rwanda ruherereyemo. Uyu Yohani Swinen ibyo avuga ngo yanabyanditse mu gitabo yise Rwanda Main Very Hard. Rwanda Morrissey, dore ubuhamya bwanjye ku Rwanda. Uyu ambasaderi Swinen yatangiye avuga ko ibivugwa ku mahano n'ubwicanyi byabaye mu Rwanda hagati y'umwaka w'1990 n'umwaka w'1994 atari ukuri nyako kose ku bwicanyi bwabaye muri icyo gihe. Aha avuga ko ayo mateka ubonagamije kuvuga ko hari ababi nabeza, akibaza impamvu abanyarwanda baguye mu buheza nguni le radicalisme et l'extrémisme, ndetse akaba anibaza uwari ubifitemo inyungu. Uyu ambasaderi Swinen avuga ko hari ibyabaye byagaragaza ko nta cyiza kiri imbere. Aha yavuze nk'urupfu rwa Colonel Mayuya, impfu z'abanyapolitike barimo Gatabazi na Gapyisi, ndetse ngo na Fred Rwigema, rurangiza ikaba ari iyicwa ry'umukuru w'igihugu nyakwigendera Perezida Juvenal Habyarimana nabo bari kumwe. Uyu Swinen akaba ngo agira urumeza n'agahinda kubona kugeza aya magingo nta perereza nyaryo rirakorwa kuri urwo rupfu ngo aburuhama bahanwe. Ambasaderi Swinen asanga amezi atatu abanyarwanda bamaze bicana yarabaye menshi cyane, kandi ngo uvuga ko yahagaritse ubwicanyi yari afite ububasha bwo kubuhagarika hakiri kare. Aha niho avuga ko amahanga arimo umuryango w'ibihugu by'i Burayi n'igihugu cye kibarizwamo nayo ntacyo yakoze, dore ko ngo hagati y'abari mu Rwanda ngo abafaransa bafatwaga nk'abari ku ruhande rw'abahutu naho ababirigi bagafatwa nk'abari ku ruhande rw'abatutsi, ngo ku buryo nawe uyu Swinen bamwitaga inkotanyi. Ndetse ngo na Perezida Habyarimana yigeze gusaba umwami Baudouin ko yasubirana ambasaderi we. Ambasaderi Yohani Swinen yakomoje ku mbabazi zasabwe na bwana Guy Verhofstadt wari minisitiri w'intebe w'Ububiligi, agira ati gusaba imbabazi ntibihagije igihe udashobora kuvuga ukuri uzi n'uruhare wagize mu byo usabira imbabazi. Uyu ambasaderi Swinen akavuga ko amahanga nawe yarimo nk'ambasaderi batoroheye ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana ugereranije n'uko uruhande rw'inkotanyi rwafatwaga. Aha yatanze urugero ku gitutu bakiraga kuri Perezida Habyarimana ngo ahagarike radio RTLM, nyamara ntacyo bakora kuri radio Muhabura, kandi zombi ngo zaramamazaga inzangano la Hene. Atubwo babiri gituba tuzinza karago mu gihe ubwicanyi bwari burimbanije dutanga impamvu zidahagije. Ati tuvuga urupfu rw'abasirikare 10 b'Ababiligi bishwe, ntituvuga abandi babiri b'abasivili bapfaga hirya no hino, noneho ntitunavuge ibihumbi n'agahumbagiza k'abanyarwanda bapfaga icyo gihe mu Rwanda. Ku kibazo yabajijwe kijyanye n'impamvu Ababiligi bibasiwe mu Rwanda muri kiriya gihe cy'ubwicanyi, ambasaderi Yohani Swinen yasobanuye ko akeka ko ari uko nyine batoroheye ubutegetsi bwa Habyarimana, ko bimye ingabo z'u Rwanda ibikoresho by'intambara bari baguze birimo imbunda n'amasasu, kuba ibiro bya FPR byacurirwagamo ubwenge na propaganda byari Bruxelles mu Bubiligi, ndetse ngo n'amakuru yatambukaga avuga ko abasirikare b'Ababiligi bashobora kuba batari abere mu ihanurwa ry'indege yari itwaye umukuru w'igihugu ku ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mwaka w'1994. Uyu Yohani Swinen umaze gusura u Rwanda inshuro ebyiri muri iyi myaka 25 ngo nubwo iterambere rigaragazwa warifata nk'irembo ryo gushitura abagenzi aho kubura umuharuro nawo mu gikari hacucitse ukerekana bagashize iruhande hari abo rukinga bane atariko ibikorwa birahari réalisation de façade impressionnante. Hayatanze urugero rw'uko ngo mu mujyi wa Kigali hubatse hakubuye hagaragara abakire, nyamara yitegereje mu cyaro ngo asanga ubukene bw'indengakamere. Ambasaderi Yohani Swinen akaba ngo yifuza kuba yahura na Perezida Kagame ngo akamubaza ikibazo kimwe gusa, agira ati nyakubahwa Perezida
Uratekereza ko ubu buryo bw'iterambere bushobora kugera ku iterambere rirambye? Ikiganiro kirambuye mushobora kugikurikira kuri channel yacu kuri urwa rw'ikondera ari Hebrew YouTube mu rurimi rw'igifaransa. Hakurikiyeho ikiganiro cya bwana Gustave Mbonyo Mutwa Mutware, aho kigira kiti wavuga amateka yawe ute udakomerekeje abandi. Comment défendre son histoire tout en respectant celle des autres? Ni gute wavuga amateka yawe udakomerekeje abandi? Comment défendre son histoire tout en respectant celle des autres? Mbonyo Mutwa Gustave ati turetse ibigirwaho impaka kubijyanye na politique, turenze ibibazo by'ingutu birimo amahano n'ubwicanyi ndengakamere genocide. Ati abanyarwanda n'inshuti zabo bagomba kubana neza. Akomeza agira ati abanyarwanda bakeneye kuvuga ibyo babonye bakavuga uko byagenze nta nkomyi. Ati ntabwo hariho abanyarwanda babeshya n'abatekinika gusa, ntabwo hariho abanyarwanda bashaka ubutegetsi gusa, mu by'ukuri hari abantu bafite amateka ababaje bagomba kuvuga uko ari. Gustave Mbonyo Mutwa akomeza agira ati ku byabereye mu Rwanda hari ingingo eshatu zikubiyemo ibishyamiranye abanyarwanda. Ahera ku mateka yanditse ku buryo butanogeye buri wese, navuga ko abogamiye ku ruhande ruyandika. Ati amateka arimo gatanya no gushyamiranya abanyarwanda. Buri wese avuga amateka uko ashatse, nyamara buri munyarwanda agomba kumenya amatariki ari mu mateka y'igihugu. Hashize imyaka 60 nayo matariki atumvikanwaho. Nta mateka abanyarwanda bahuriyeho, ahubwo hari ibice bibonamo bitewe n'uruhande umuntu abogamiyemo. Avuga kandi ko hari ubucamanza butanga ubutabera bubogamye. Hari imanza zaciwe n'inkiko zinyuranye, twavuga nka TPIR, inkiko za gacaca, ubucamanza bw'Ububiligi cyangwa ubucamanza bw'Ubufaransa. Usanga benshi bibaza ikizo nkiko zahereyeho zitanga imyanzuro, zigahana bamwe zihanukiriye, zigahanaguraho ibyaha bamwe bakababere n'ibindi. Kugeza amagingwa ya bigirwaho impaka zitarangira. Kubirebana n'ubutabera kandi ku ruhande rumwe ingero ni nyinshi. Ubwicanyi bwakozwe na FPR Inkotanyi bwamenyekanye haherewe ku manza zaciwe n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriyeho u Rwanda, ndetse n'ubundi buhamya butangwa n'ababibonye n'abarokotse. Urugero hari ibiri mu gitabo cya Judy Rever, umunyamakuru wanditse igitabo yise In Praise of Blood, nakwita igisingizo cy'amaraso, wakoze ubushakashatsi kuri ubwo bwicanyi. Ibyo yamenye akanabyandika muri icyo gitabo n'ubuhamya bwatanzwe na Eric Maniriho uvuga ubwicanyi yabonye afite imyaka 9 gusa iwabo mu majyaruguru y'u Rwanda. Ibyavuzwe n'abo batangabuhamya bombi, ntabwo ababikoze bari bashyikirizwa ubutabera. Mbonyo Mutwa akomeza agira ati nyamara haherewe kuri ubwo butabera bwabogamye hashobora gutangwa ubutabera nyabwo. Hari kandi ngo n'ikibazo cy'abantu badafite uburenganzira bwo kwibuka ababo batwawe na ya mahano yagwiriye abanyarwanda. Imyaka 25 irashize hibukwa ku mugaragaro abatutsi gusa, kandi bizwi ko abahutu n'abatwa nabo bakorewe genocide itavugwa batibukwa. Bigaragara ko abo FPR yishe bagomba kwibagirana. Hari ikibazo gikomeye kuvuga ko hari abatutsi bakorewe genocide bonyine, ni ikibazo gikomeye kuko u Rwanda si urw'abatutsi gusa, ni igihugu cy'abanyarwanda b'abahutu abatwa n'abatutsi. Mbonyo Mutwa akomeza agira ati hari apartheid igaragara mu kwibuka inzirakarengane. Biragaragara ko ngo hari ironda koko mu kwibuka, dore ko ngo bikemura ikibazo cy'ubwoko bumwe mu bavuka Rwanda. Abishwe na FPR Inkotanyi ni benshi cyane kandi ntibibukwa, ntibavugwa. Hakorwa iki kugira ngo abantu bose bibukwe? Ati ni ukutarambirwa kubiharanira igihe bitaragerwaho. Hari ijambo negationism, guhakana genocide rikoreshwa na FPR Inkotanyi hagambiriwe gutera ubwoba no gucecekesha bamwe. Iyo uvuze ko abahutu bakorewe genocide, ubuhakanye cyangwa utubije genocide yakorewe abatutsi. Nyamara abanyarwanda bakeneye kwibukira hamwe ababo. Mbonyo Mutwa agira ati niki kigomba kwitonderwa muri ibyo byose? Ati hari gahunda igamije gutera ubwoba abanyarwanda. Abantu bakwiye kwitonda
kuko usangamo umugambi wo kubiba inzangano hagambiriwe gushyamiranya abanyarwanda cyangwa se hagambiriwe inyungu za politiki. Hari na gahunda yo kwandika amateka bahisha ubwicanyi bwakozwe na FPR inkotanyi n'ibindi byaha. Urugero ni itegeko rihana abapfobya genocide yakorewe abatutsi. Mbonye Mutwe yanzura agira ati hakenewe urugamba rwo guharanira ko abanyarwanda bagira amateka abahuza. Hakenewe guharanira kubona ubutabera nyabwo kuri buri munyarwanda. Hakenewe kandi ko buri munyarwanda arwana urugamba rwo kwibuka be bose. Ati ni urugamba buri wese akwiye kugira mu ruhare. Uyu bwana Mbonye Mutwe Mutware ni wasoje umwanya wahariwe ibiganiro. Abifuza gukurikira ikiganiro kirambuye yatanze mu rurimi rw'Igifaransa mwagana ku muyoboro YouTube y'ukondera Libre. Nkuko byari biteganijwe hagomba gukurikiraho umwanya wo kungurana ibitekerezo. Ibi ntibyabonewe umwanya uhagije ku buryo abitabiriye iki kiganiro batahanye iryo pfunwe. Ariko harabajije Ambasaderi Suwine n'impamvu abona yaba yaratumye Abanyarwanda bibasira Ababiligi. Ambasaderi Suwine yasobanuye ko akeka ko ari uko nyine batorehe ubutegetsi bwa Habyarimana, akeka ko ari uko bimye ingabo z'u Rwanda ibikoresho by'intambara kandi barabiguze, akeka ko kuba iburusiya mu gihari ibiro bya FPR byashurwagamo ubwenge na propaganda, ndetse ngo n'amakuru yatambukaga avuga ko abasirikare b'Ababiligi bashobora kuba batarabere mu ihanurwa ry'indege yari utwaye umukuru w'igihugu ku ya gatandatu z'ukwezi kwa kane mwaka 1994 ku izo mpamvu zishobora kuba ziri mu byatumye Abanyarwanda barakarira Ababiligi. Madame Siriya Kanikuze Sendashonga niwe wafashe ijambo risoza iki kiganiro mbwirwaruhame. Ashimira bari aho ndetse avuga ko yari yagize impungenge ko abantu batari bukitabire kubera ibyari byatangajwe mu binyamakuru bimwe bivuga ko ari inama y'abazanguni abahakana genocide. Ariko ati natangajwe n'uko byanditswe ikiganiro kitaranaba. Madame Siriya Kasendashonga arifuza ko ibiganiro nk'ibi byaba kenshi kugira ngo Abanyarwanda tuganire imbona nk'ubone ku mateka yacu, bikaba ari imwe mu nshingano z'ishyirahamwe ryitiriwe umugabo wese Sendashonga. Bwana Nkuringoma Jean Baptiste, umwe mu bateguye kandi akanayobora iki kiganiro, aratubwira niba icyari kigamijwe cyaragezweho. Bwana Nkuringoma, inama irangiye kuko yanitaruwe n'abantu benshi, icyo mwari mwatekereje kugeraho murabona mwakigezeho? Rwose niko njye mbibona. Njyewe icyari kigamijwe ni kuganira ku bibazo byabaye tukasubiramo, twari twahamagaye abantu b'impuguke bakurikirana cyane kurusha abandi, kuko ntabwo abantu bose bafite ubushobozi bumwe. Abantu baba biga muri za kaminuza bafite amakuru aturuka hirya no hino, bafite ibitabo, bafite uburyo buhagije bwo kubikurikirana. Twari twahamagaye ahantu nka ambasaderi Yohani Suwinen, ni umuntu wari ambasaderi w'Ububiligi mu gihe cyose cy'intambara kuva muri 1990 kugeza muri 1994. Urumva Ububiligi ni igihugu cyakurikiranye cyane intambara, ibyabaye murabizi, haba intambara igitangira uzi ko u Rwanda rwiyambaje ingabo z'Ububiligi, ariko byageraho Ububiligi bukazigarura. Muri iki gihugu cy'Ububiligi habaye ubwumvikane buke kuri izo ngabo, nyuma ndetse Ububiligi bwohereje ingabo muri Minuar. Ibyabaye murabizi, ingabo abasirikare 10 b'Ababiligi bari muri Minuar baricwa, biza kugira ingaruka zikomeye zatumye Minuar yose isa n'aho ihagarikwa, mbega hasigara abantu bake cyane. Ubwo hano mu Bubiligi habaye impaka ndende, habaye mbega ingaruka nyinshi, ku buryo icyo kibazo cy'intambara Ababiligi bagikurikiranaga cyane, nabo byabagizeho ingaruka nyinshi. Uwo mugabo rero ya Jean Suwinen ni umuntu wanditse igitabo, rwose aravuga ati ni igitabo ubundi cyanditse mu Giframa, ubu kirimo
gushyirwa mu gifaransa avuga ati Rwanda uko jyewe ibintu nabibonye urumva ni igitabo gikomeye ngo twumvaga ari umwanya ukomeye wo kugira ngo atangire ikiganiro atubwire ibintu twabibonye kandi wumvise ko yavuze ibintu bikomeye ahubwo twatumiye na Philip Legends we ni umushakashatsi ukomeye ariko twageze ingorane kuko muri iki cyumweru yapfushije murumuna we ejo turimo gukora ikiganiro nibwo barimo kumushyingura ngo yahise atubwira ko atazaboneka tubwira ko ikindi gihe nidukora ibiganiro tuzamutumira akaza ariko twari dusanzwe tunamutumira mu bindi bihakaza numva nta kibazo twatumiye n'abantu nka Twagiramungu Faustin wakoze politike igihe kirekire mu Rwanda wabaye perezida w'ishyaka MDR akaba na minisitiri w'intebe urumva yatanga ibisobanuro byinshi twatumye umuntu nka Innocent Birukane umuntu w'umuhanga umuhanga cyane mu mategeko nayo wasimbuye Philip Legends ku kiganiro yateganyijwe kandi yongeraho n'icye cyari kimuteganyijwe umva yadukoreye akazi gakomeye cyane twari twatumiye n'umusore witwa Gustave Mbonyumutwa ni umusore w'umuhanga aracyari muto ariko wumvise ikiganiro atanga ukuntu cyari mu buhanga bwose buhagije wumvise ko asobanukiwe yumva ibintu byabaye asobanura amakuru abantu bagize atari kuyavuga nk'umuntu yabonye gusa wenda yari na mutoya arakiri muto ariko noneho ni umuntu ujijutse ushobora gusesengura ureba kuko asoma ibitabo agakurikira ibyabaye akagira gute uburyo yabisesenguye yerekana ibibazo biriho n'ukuntu abantu bafite imyumvire itandukanye kandi ubundi bagombaga gushaka uburyo bagira imyumvire imwe kuri icyo kibazo bakaba bakora kwibuka ababo bakabyibukira hamwe yadusobanuye neza cyane ngira ngo abantu wenda bazabona umwanya wo kubiganiraho ku buryo bw'umwihariko kuko kubona umuntu abantu b'abasore nka furiya babisobanura neza biba bifite icyizere cy'uko mu gihe kiri imbere abantu bazakomeza kubyibuka kuko bariya basore bacyafite igihe kinini cyo kuba babisobanurira abandi banyarwanda yego murakoze murakoze rero ubwo mbese muri make kuri wowe ndetse n'abandi mufatanije muri iriya shyirahamwe murumva iyi nama ikiganiro mbwirwaruhame cyarageze ku byo mwari mutegereje navuga rwose ko twebwe twumvise icyari kiganijwe cyarakozwe twifuza yuko n'abandi wenda bazaduha ibitekerezo kuko ubu ni njyewe uvuga ibyo twakoze kandi nta wiyaga amabi ameza ahari ngo wenda abandi nibo nabo bantu uko babibona cyangwa bagakoresha nabo ibindi biganiro kuko twebwe dufite intege zacu uko zingana nizo dukoresha nk'abandi nabo bazakoresha ibindi nabyo tukabyitabira kuko biba byiza wumvise nk'uko abandi bavuga ibintu ukagereranya n'uko nawe wabivugaga kandi nagira ngo nshimangire yuko twebwe ikidushishikaza ari ugutanga urubuga ari ugutuma ibintu nk'ibyo biganirwa kuko ntabwo abantu bose bafite uburyo buhagije bwo kugira ngo bakurikirane ibyabaye ariko iyo ushyizeho urubuga nk'urwo abantu b'abahanga bakaza bakavuga namwe abanyamakuru muba mubonye ayo makuru mukageza ku basomyi banyu cyangwa kubakurikira ibiganiro byanyu bigatuma mubaha uburyo bwo kumenya ibyabaye ndabashimiye murakoze
murakoze namwe. Twabibutsa ko Seth Sendashonga yabaye umwe mu bayobozi ba FPR Inkotanyi yinjiyemo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na rimwe. U Rwanda rumaze umwaka umwe gusa ruri mu ntambara yashojwe na FPR Inkotanyi guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda. FPR imaze gufata ubutegetsi mu kwezi kwa karindwi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane, Seth Sendashonga yinjiye muri leta ku ikubitiro agirwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Uwo mwanya ntiyawutinzeho kuko mu kwezi kwa munani k'umwaka ukurikiyeho ari wo mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu, Bwana Seth Sendashonga yananiranywe n'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi ngo yananiwe gukomeza guhuma amaso kandi ubwicanyi burimo bukorerwa abaturage hirya no hino mu gihugu. Abicanyi bari abasirikare ba FPR Inkotanyi, bivugwa ko ngo yanditse amabaruwa 762 ayandikira Paul Kagame wari minisitiri w'ingabo asaba ko ubwicanyi yagaragazaga muri izo nyandiko bwahagarara abicanyi bagahanwa, ariko ngo nta gisubizo na kimwe yigeze abona. Byageze aho rero Seth Sendashonga yiyemeza kubivugira mu nama y'abaminisitiri yo ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu, yifuzaga ko byafatirwa umwanzuro muri iyo nama nyine. Ubwo ngo Paul Kagame wari minisitiri w'ingabo yafashe ikirahure yanyweshaga amazi agikubita ku meza ahita asohoka. Bwarakeye ku wa 26 z'ukwezi kwa munani mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatanu, Seth Sendashonga ahita asezera muri guverinoma ndetse ahita ava no mu Rwanda yongera guhungira mu gihugu cya Kenya, dore ko yari yaragarutse mu Rwanda kubw'intambara ya FPR Inkotanyi kuko we n'umufasha we Siriaka bari barahunze ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'umunani. Ubwo yongeye guhungira muri Kenya aho abicanyi bamusanze baramwica ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani, afite imyaka 46 y'amavuko gusa. Umufasha we Siriaka Nikuze mu gitabo Inzira y'Ubutwari avuga ko Sendashonga yishwe n'abagizi ba nabi babitegetswe na Paul Kagame azira ibitekerezo bye byo guharanira demokarasi no gushyira imbere uburenganzira bwa buri munyarwanda. Nuko ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda, Madamu Seth Sendashonga n'abandi bamenye umugabo we Sendashonga bashyizeho ishyirahamwe ryitiriwe Seth Sendashonga Institut Seth Sendashonga, ifite mu ntego zayo gutegura ibiganiro n'inyandiko zifasha kungurana ibitekerezo no kwigisha rubanda ku bijyanye n'uburenganzira bw'umuturage ndetse n'ibyo nawe abazwa ku bijyanye na demokarasi n'iyubahirizwa ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Hakabamo kurwanya ibitekerezo, imvugo cyangwa ibikorwa bishobora guteranya Abanyarwanda hashingiwe ku bwoko, ku turere, ku madini cyangwa ibindi. Hakaba gucukumbura bihagije no gusakaza muri rubanda umurage w'ibitekerezo bya politiki bya nyakwigendera Seth Sendashonga ndetse n'abandi bagaragaje ibyo bitekerezo bakanabyitangira haba mu Rwanda cyangwa mu karere karwegereye. Ni muri urwo rwego rero nshuti bavandimwe bakurikira ibiganiro ku Ikondera Libre, ikondera ryigenga, ikondera rirwanya ubucakara ubwo aribwo bwose. Ni muri urwo rwego iki kiganiro kuri Jenoside cyabereye i Buruseli mu Bubiligi ku itariki ya 23 Gashyantare ariko kwezi kwa kabiri muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda. Mwari kumwe na Vestina Umugwaneza na Agnes Mukarugomwa ku Ikondera Libre, ikondera ryigenga. Mugire amahoro.